Tariki ya 30 Mata buri mwaka abatuye mu karere ka Rubavu n'inshuti zabo bibuka kandi bakunamira abatutsi baze genocide yabakorewe mu mwaka wa 1994 bakicirwa mu mujyi wa Gisenyi ahiswe Commune Rouge. Iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 22 genocide yakorewe abatutsi cyabanjirijwe n'ijoro ryo kwibuka hazirikanwa inzira y'umusaraba abatutsi biciye mu mujyi wa Gisenyi banyuzemo. Ababashije kurokoka genocide bashimye Leta y'u Rwanda yabafashije kwiyubaka nyuma y'uko genocide ihagaritswe n'ingabo zari za RPF Inkotanyi, ariko kandi bagaragaje impungenge zo kuba hari ahakigaragara ingengabitekerezo ya genocide. Imanza zaciwe n'inkiko Gacaca ariko ntizirangizwe kugeza ubu. Aba ni Kabanda Innocent uhagarariye Ibuka mu karere ka Rubavu na Nishimwe Claudia babigarukaho. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNRG Dr. Bizimana Jean Damascene ashingiye ku mateka ya kera mu myaka y'1957 na mbere yaho yagaragarije abitabiriye iki gikorwa uburyo ingengabitekerezo ya genocide yimakajwe ashingiye ku butwari bwaranze intwari Felicita Niyitegeka. Yasabye abantu bose gukumira no kwamagana ingengabitekerezo ya genocide. Ministre ufite mu nshingano ze umuco na siporo wacu Julienne yahumurije abarokotse genocide bo mu karere ka Rubavu ababwira ko Leta y'u Rwanda itazahwema kubafasha mu bikorwa bibafasha kugira imibereho myiza, ndetse bizeza ko hagiye gushyirwa imbaraga mu gushyira mu bikorwa ibyemezo byafashwe n'inkiko Gacaca. Yasabye kandi abatarahigwaga mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi kujya batinyuka bagatanga ubuhamya ku byabaye muri genocide kugira ngo amakuru arusheho kumenyekana n'abatarabasha kubona imibiri y'ababo babashe kuyibona bayishyingure mu cyubahiro. Dore ko magingo ya mu rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwubatswe mu mujyi wa Gisenyi yahiswe Commune Rouge haruhukiye imibiri y'abatutsi baze genocide 4613. Jeanne Uwamahoro, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rubavu.